Zere ko mukomeje kunogerwa na gahunda ziri zose muri mari kumunakurikira waramutse Rwanda twe twababwiye ko tuza kuganira mu buryo burambuye ku mikorere ndetse n'imibereho y'abajyanama b'ubuzima ni gahunda yashyizweho mu mwaka w'1995 aho bashyizweho mu rwego rwo kunganira inzego z'ubuvuzi batanga ubuvuzi bw'ibanze mu midugudu aho batuye bakaba rero baragiye bongererwa n'inshingano ndetse n'umubare ugenda wiyongera ariko mbere yuko twakira abatumirwa reka tubanze duterere akajisho hirya no hino twumve abaturage bababona gute babafata gute babona barabagiriye akahe kamaro turagaruka mu kanya abadamu bagiye kubyara barabitabaza cyangwa se umuntu arwaje umwana ninjoro aramwitabaza aradufasha cyane mu bintu bijyanye no kuboneza urubyaro ikindi cya kabiri nk'abana barwaye baza kuduha ibinini by'inzoka umuturage yazi ko afite umuntu uzi iby'ubuvuzi hafi ye burya iyo arwaye yirukankirayo niba ari n'indwara wenda zivurirwa kwa muganga bakabaherekeza hakiri kare bakabazana kwa muganga ibyo bikunze kuba ku babyeyi batwite twagiye tubona ko hagabanuka impfu zituruka kuri bariya ababyeyi murazi hari ababyariraga mu giturage bakaba bagira ibyago bituruka ku nda ariko kubera ko abazi ko umujyana mu buzima ari hafi aramusanga nkatwe tubonye ako kantu tutagiye nanone kujya tujya gusabiriza abadamu bagiye kubyara barabitabaza cyangwa se umuntu arwaje umwana ninjoro aramwitabaza aradufasha nk'abajyanama b'ubuzima twabashije kugera ku bikorwa dufite ubwato mu mazi butwara abagenzi bavana mu murenge wa Boneza bajyana mu murenge wa Bwishyura mu karere ka Karongi dufite ishyamba mu murenge wa Boneza mu kagari ka Nkira dufite inzu ku kigo nderabuzima ibyo niwo mutungo wa koperative y'abajyana mu buzima kure dukintu no mu murenge wa Boneza uburyo twabigezeho n'ubundi abajyana mu buzima buri munsi bafite imirimo bakora yo kuvura abana bari munsi y'imyaka itanu tubavura umusonga tubavura impiswi tubavura malaria ndetse dukora imirimo yo kugira abaturage inama kubijyanye n'isuku n'isukura ndetse dukora imirimo yo kuringaniza urubyaro mu giturage dukora imirimo yo gukurikirana imirire n'imikurire y'abana mu midugudu yacu ibyo byose leta ibiduhera agahimbaza musyi ayo mafaranga yamaze kuza abajyanama b'ubuzima bayahabwaho agahimbaza musyi ariko hakagira andi mafaranga asigara kuri konti ayo mafaranga rero niyo yavanywemo ibyo bikorwa mvuze ayo ubwo bwato iryo shyamba niyo nzu njyewe narungutse cyane ni ukuvuga ngo bagitangira gutangiza igikorwa cy'iyi nyubako n'ubundi pe abana banjye nabazanye hano nta mwana w'umujyanama w'ubuzima asigaraga inyuma babanzaga kwangasha n'ubundi abana b'umujyanama bakanza kubashyira imbere none abaturage bandi bakaba bati namwe mujyemo ariko duteje imbere umujyanama w'ubuzima byongeye ubwo nanjye nahise mpiganirwa hariya hepfo ubusitani ndabutsindira kugeza ino saha ninjye uhakurikirana barampemba buri kwezi nta kibazo murumva ko ari inyungu njyewe mfite ku bikorwa by'abajyanama b'ubuzima umujyanama w'ubuzima uzava mu kijyanama cy'ubuzima azaba avuye mu bajyanama b'ubuzima ariko yemerewe kuba muri koperative y'abajyanama b'ubuzima bivuze ngo bya bikorwa dore byaragezweho ari byo bino byose azaba bifitemo uruhare kandi atakiri n'umujyanama w'ubuzima aho rero numva ni inyungu ku munyamuryango iyo warangije kuba umunyamuryango wa koperative uzaba ufite inyungu ifatika kuko ibikorwa byakuvunnye byose uzagumya kubigiramo uruhare abo rero bari abajyanama b'ubuzima dusoresha ariko twabanje kubagezaho n'abaturage bavuga uburyo babona abajyanama b'ubuzima babafashije bati urwaje umwana nijoro ashobora kugutabara umugore utwite baramukurikirana ariko nabo ubwabo abajyanama b'ubuzima twahise tubabagezaho bagaragaza uburyo bagiye batera imbere kandi babikesha izi nshingano bahawe bakabasha kwishyira hamwe kugira ngo nyine bashake icyabateza imbere turaza kugenda rero tubiga
tukayigarukaho tureba nyine inshingano bahawe uburyo bazuzuza akamaro bagiriye abaturage, ariko wenda niba hari n'imbogamizi bafite tuzigarukeho, cyane cyane tureba ku bageze mu zabukuru batagishoboye wenda gukora aka kazi, ese ko baba batagihabwa bya bindi bagenerwa bakomeza kubaho gute. Nibyo rero tuza kuganira muri uyu mwanya twinjemo, aho twakira abatumirwa bacu. Turi kumwe na Hassan Sibomana, akaba ashinzwe ishami rishinzwe ubuzima bw'umwana n'umubyeyi, ndetse na gahunda y'abajyanama b'ubuzima muri Minisiteri y'Ubuzima. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Tubahaye ikaze. Murakoze. Turi kumwe kandi na Annette Mwizerwa, akaba ari umujyanama mu bijyanye no kumenya ubuzima bw'imyororokere muri HDI, cyangwa se umuryango wita cyane cyane ku buzima bw'imyororokere. Mwaramutse neza. Namwe tubahaye ikaze. Cyubahiro, ngira ngo twatangira tureba abaturage ngo babigarutseho, ariko nk'ushinzwe by'umwihariko abajyanama b'ubuzima muri gahunda muri Minisiteri y'Ubuzima, ubundi aba bantu bakora gute, bafite izihe nshingano? Murakoze. Reka mbanze mbunganireho gato ko nkorera mu kigo nyarwanda gishinzwe ubuzima RBC, nacyo gishami cyo kuri Minisiteri y'Ubuzima. So nibyo ko nko mubivuze, abajyanama b'ubuzima hari ibikorwa byinshi bafashamo, ariko muri iyi minsi mpereye wenda inyuma gato, reka mpereye igihe batangiraga abajyanama b'ubuzima mu gihugu cyacu, batangiye ari gahunda ya Leta, ari gahunda ya guverinoma mu 1995, ubwo twari dufite ibibazo byinshi cyane, ndetse n'abakozi bo kwa muganga umubare atari munini, kandi mu by'ukuri abaturage bakwiriye kwitabwaho, hari ibibazo byinshi bibugarije. Kigero mu 1995, guverinoma y'u Rwanda inyuje muri Minisiteri y'Ubuzima ishyiraho gahunda yo gushyiraho abajyanama b'ubuzima kugira ngo bunganire abaturage hirya no hino mu midugudu. Icyo gihe rero batangiye mu by'ukuri atari benshi cyane, kuri batangiye ari 12,000, ariko aho tuvuga ubu ngubu bageze ku 58, habaye impinduka nyinshi cyane. Ariko nanone wareba imirimo bari batangiye bakora icyo gihe, ugasanga hari ibyagiye byiyongera, kugeza aho ngubu tuvuga ngo tugeze ahantu hashimishije ku bikorwa by'abajyanama b'ubuzima. Urebye rero akamaro bagize ni kanini cyane, ni ntagereranywa. Tugendeye no mu mibare birigaragaza, iyo urebye umubare w'imfu z'ababyeyi ukuntu zagiye zigabanuka, umubare w'imfu z'abana bari munsi y'imyaka 5, uburyo abantu basigaye basobanukiwe ibibazo binyuranye bishobora kuba byahungabanya ubuzima, ni ikintu gikomeye twishimira cyane. Ko ubundi bibanda kuzihe ndwara cyane cyane, ubundi abajyanama b'ubuzima biterwa n'abantu barimo aho bavurwa, baribo ku bana batoya bari munsi y'imyaka 5, bibanda cyane cyane ku ndwara 3, indwara ya malaria bagize n'uruhare rukomeye cyane mu kuyigabanya buriya, bakareba n'indwara z'impiswi, hanyuma bakareba n'indwara y'umusonga. Ariko n'umwana wese ubasanze afite umuriro barafasha kugira ngo umuriro ushobore kuba wagabanywa, hanyuma iyo ari ibintu bikomeye mu by'ukuri baranatworohereza cyane, bituma kwa muganga hasigaye hajyayo abantu batarembye cyane, ko batanga n'ibyo twita ngo ni transfer, cyangwa se kumwohereza ku ivuriro riri hafi. Ubwo ni ku bana batoya, ariko tugiye nanone ku buzima bw'ababyeyi, barafashije cyane gukurikirana abagore batwite, kugeza ubwo bakurikirana bakamenya niba nta kibazo bafite. Ariko noneho hakiyongeraho n'ibijyanye na gahunda yo kuboneza urubyaro, aho mu midugudu hirya no hino bashobora no kuba batanga ubu buryo. Ntabwo ari ibyo gusa, kuko bagiye barushaho no kudufasha mu bijyanye no kwigisha, ndetse ahubwo bakareba n'uburyo abantu bitwara mu bibazo bimwe na bimwe by'ubuzima, aho bagiye bakurikirana nk'ibijyanye n'uburyo abantu bakoresha mustikeri. Ni ikintu gikomeye, byatanze umusaruro ukomeye cyane, ko ubukangurambaga bagenda bagira mu ruhare hirya no hino, bigaragara ko ibibazo by'ubuzima dusigaye dufite muri komunite yacu cyangwa hirya no hino mu midugudu ntabwo ari byinshi mu by'ukuri. Turaza kugenda tubigaruka n'ubundi muri rusange, ariko twabibabwiye ko turi kumwe na Mwizerwa, akaba ari umujyanama cyane cyane mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere n'uburenganzira kuri iyo ngingo. Ariko turaza kubihuza n'izi nshingano z'abajyanama b'ubuzima muri kigo n'ubundi gikora cyane ku buzima. Mubona abajyanama b'ubuzima barazanye izihe mpinduka mu bijyanye n'ubuvuzi, ariko ubwo by'umwihariko ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere? Icya mbere navuga ni uko abajyanama b'ubuzima ni inkingi ikomeye cyane ku bijyanye n'ubuzima mu Rwanda muri rusange, kandi icya mbere ni uko si natwe ba mbere babikoze, ariko aho byakoreshejwe hose gukoresha abajyanama b'ubuzima ku rwego rw'umurenge, ku rwego rw'umudugudu nk'uko twe tubikora mu Rwanda,
byatanze umusaruro ukomeye cyane. Icya mbere navuga nuko hagabanyijwe nkuko yaramaze kubivuga, hagabanyijwe abantu bagera kwa muganga bamaze kuremba cyangwa se byamaze kurenga kuba babafasha, ugasanga hari indwara zimwe na zimwe cyane cyane mu bana n'ababyeyi zari kuba zitaweho mbere y'igihe. Icyo gihe mbere yuko tugira abajyanama mu buzima bahagije, kuko hashize imyaka myinshi cyane dufite abajyanama mu buzima, ariko aho biyongereye bagatangira kubatera imbaraga zo gukora, abantu bagera kwa muganga barembye baragabanutse by'ukuri, kandi ni ikintu cyo kwishimirwa. Ikindi navuga nuko byateye imbaraga abaturage kumva ko hari abantu babegereye mu bijyanye n'ubuvuzi, kuko buriya no gushaka ubuvuzi cyangwa gushaka kujya kwivuza nabyo ni inkingi ikomeye mu guteza imbere ubuzima. Kuba twagira abaturage bavuga ngo nimba numva mfite umuriro nshobora kuba najya aha, nshobora kuba nabaza uyu, rero byatumye abaturage muri rusange bagira imbaraga zo kuba bafite umuntu hafi babaza mu gihe cyose ikintu ibyo barimo kwibonaho ku mubiri bidasanzwe bishobora kuba ari uburwayi. Icyanyuma nasorezaho wenda ku cyo badufashije, nk'uko mubizi sisteme cyangwa se uko amavuriro ateye, ubundi tujya ku kigo nderabuzima bakatwohereza ku bitaro by'ibitaro by'akarere, pardon, by'ibitaro by'akarere bakaba ariho batwohereza kwivuza. Ariko noneho byaroroshye kurushaho ko ushobora kubanza ku mudugudu ukahura n'umujyanama w'ubuzima mbere yuko akubwiye, mbere yuko wirukanyira kujya kuri centre de sante ukamenya niba ugomba kujyayo, gutyo bikurikirana kuva ku kigo nderabuzima kujya ku bitaro by'akarere kuzagera no ku bitaro bya bindi bikuru. Muri make sisteme yo kohereza referral, yo kohereza abarwayi kuva hamwe kugera ahandi nayo yarorohejwe. Ibyo nibyo nashaka kubaza Sibomana. Bwana Sibomana, umuntu aribaza ko abajyanama b'ubuzima mvuga ko hari byinshi bakoze, ariko ugasanga rimwe na rimwe bafite ibintu byinshi bibagoye guhuza izo ndwara, umusonga, malaria, kuboneza urubyaro, ugasanga ni byinshi ku muntu umwe utaranabyize. Si imbogamizi ishobora kuba ituma mutagera kuri za ntego? Murakoze cyane, ni ikibazo cyiza. Reka mvuge mu by'ukuri ko abaturage dufite bashoboye kuba bafite ubumenyi nk'ubwo abajyanama b'ubuzima bafite ubu ngubu, ibibazo byinshi byakemuka. Nubwo uvuga ngo bashobora kuba bafite byinshi, ariko ntabwo twabatereranye bitaweho ku buryo bushoboka. Abajyanama b'ubuzima ni abantu buriya bahugurwa ku buryo buhoraho, ku buryo ubumenyi bafite bugeze ku rwego utasanga n'umuturage wese usanzwe. Bituma rero mu kuzuza inshingano byoroha, ariko nanone ntabwo twavuga ko hatarimo imbogamizi. Imbogamizi zirimo nuko mu by'ukuri wasangaga ahubwo bose ntabwo bavura na ziriya ndwara. Usanga muri bariya abajyanama b'ubuzima tuvuga bagera kuri bane bari ku rwego rw'umudugudu, buri wese yari afite inshingano ziwe, hari ibyo ashinzwe. Ugasanga rimwe na rimwe ashobora kuba yakwakira umubyeyi ufite umwana ufite ibibazo runaka, ariko agasanga nta kirari mu mubarire agomba kumwohereza mugenzi we. Ugasanga rero aho ngaho twabibonye nk'imbogamizi, ari nayo mpamvu tugira ngo wenda dusobanurire muri ikiganiro ko Minisiteri y'Ubuzima yahisemo ko buriya abajyanama b'ubuzima bashobora kuba bakora ibintu bimwe, bose bagahugurwa ku bintu bimwe, ku buryo umuturage umugezeho ashobora kuba yatanga serivisi ku buryo bworoshye. Ibyo ngibyo rero icyo bikemura, birakemura n'umubare w'abantu wenda wasangaga bari ku muntu umwe, kubera ko ari wo ushinzwe kureba wenda ibibazo by'abana gusa, ugasanga udashinzwe kureba ibibazo bijyanye n'ababyeyi. Bizatuma rero izo nshingano zigabana, ahubwo akazi karusheho koroha. Ariko by'umwihariko nanone ugasanga bane ku rwego rw'umudugudu ntabwo bitworohera kugira ngo tuwakurikirane ku buryo buhoraho. Ariyo mpamvu mu birimo guteganywa, ahubwo Minisiteri y'Ubuzima irimo gutekereza uburyo n'umubare wagabanuka ukaba muto kuri uriya ku 58 birenga, ni benshi cyane, bakaba bagabanuka bakagera nko ku 35, ku buryo byibuze n'ubundi buri mudugudu ntituzaburamo babiri, abo ari bo dushyiraho imbaraga cyane bigishwe biriya byose, cyane cyane ko hari n'ibyongereye buriya turibuze wenda kubigarukaho. Usibye ziriya nshingano rero asanzwe bafite, hari n'izindi zirimo kwiyongera. Ariko noneho tugire n'icyo dusaba noneho n'abajya kuba abajyanama b'ubuzima bashyashya. Urumva rero ni uburyo bwo kurushaho koroshya inshingano zabo, tukaba dutekereza ko bizarushaho gutanga umusaruro.
None wenda nka HDI musa nubundi nubwo yego mukorana na leta ariko buriya musa nababa banakora nk'ubugenzuzi cyangwa se n'ubushakashatsi ese kuba hari gahunda yo kugabanya aba bajyanama b'ubuzima bakava kuri bane mu mudugudu bakagera kuri babiri ahubwo bakongererwa inshingano nta mpungenge za mwaba mubona mu wenda zuko byahungabanya wa musaruro batangaga ukaba wasubira inyuma urakoze cyane ni kibazo cyiza icyambere cyo nuko tugomba kumenya kugira ngo umusaruro abajyanama w'ubuzima batanga ntabwo ari mpaka ko uterwa n'ubwinshi bwabo ahubwo uburyo tubongerera ubushobozi nibyo bishobora gutuma dutuma bashobora gutanga umusaruro ukwiriye ikintu nakibutsa abadukurikiye nawe ubwawe wenda urumbaje icyo kibazo ntabwo abajyanama b'ubuzima ntabwo ari abavuzi ntabwo ari bo baganga dufite abaganga mu by'ukuri kubagabanya kuri njye ndabonamo n'inyungu ndetse kubera ko birasaba biratuma tugira uburyo bwo kubigisha bihagije bihoraho ubumenyi bw'ibanze ku buzima n'uburyo bafasha abaturage babana nabo ku buzima mu buzima bwa buri munsi no kubafasha kujya kwivuza hanyuma rero impungenge ahari aho zaba nukwibaza tuti ahari dufite ubushobozi buhagije bwo gufata abo babiri tukabigisha bihagije kuri za ndwara zose no bumenyi bw'ibanze bwose dushaka ko bagira kugira ngo bafashe abaturage icyo nicyo twakwibaza ariko mu ruhande rwanjye ndetse rwacu uko ntekereza igikomeye cyane kuri twebwe ni kuba twabongerera ubumenyi ndetse n'ubushobozi bwo kuba bashobora gufasha abo bari kumwe nabo ko dushobora kugira na batanu ahari ariko badafite ubushobozi bukwiriye Reka wenda tubanze tugaruke kuri bimwe mu byo Minisitiri w'Ubuzima Dr. Ngamije Daniel yabivuze wagaragaza izo mpinduka ko n'ubundi zashingiye ku bushakashatsi ariko n'icyo bateganya gukora cyangwa se n'icyo bategereje kuri izo mpinduka ndetse n'amahugurwa bazagenda babaha reka dukurikire Minisitiri w'Ubuzima turagaruka mu kanya hagati y'imyaka 21 kugeza ku myaka 25 ni ikigero cyiza cy'imyaka umujyanama w'ubuzima yabasha guhugurirwa programu zose icyarimwe akagira ubumenyingiro competence based training akaba yabasha no gukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga byatuma mu mudugudu umwe dutanga service mu buryo buhoraho icyo nicyo niyo ntego ya mbere iyi nama twagize kugira ngo turebe icyavuye mu bushakashatsi twumve ibitekerezo by'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo tuze kubihuriza hamwe tugire polisi nshyashya y'abajyana y'ibikorwa by'abajyana mu buzima hari abavura indwara nka malaria umusonga impiswi ukagira abandi bavura indwara zita cyane cyane ku buzima bw'imyororokere cyangwa se gutanga serivisi mu myororokere hakagira abandi bita ku isuku no guteza imbere inzego z'ubuzima cyangwa se health promotion ibikorwa by'ubuzima mu mudugudu ugasanga rero uko gukora mu buryo bw'amatsinda bitatuma serivisi nk'uko nabivuze ihora iboneka kugira ngo umujyanama w'ubuzima umwe ahugurwe noneho muri byose afite ubumenyingiro bigiye gukemura cya kibazo cya serivisi zihora ziboneka zitabura kuko umuntu yabuze kuko yagiye ahandi yimutse yarwaye yagiye mu icyatuma cyose atabasha kuboneka ikindi ntabwo banganyaga uburemere bw'akazi wasanga nk'ukurikirana nk'ubuzima bw'imyororokere afite we nk'abagore babiri batatu mu mudugudu batwite undi ufite uvura indwara malaria impiswi umusonga namwe mwibaze abana n'abantu bakuru ari mu mudugudu uko bangana ukumva rero ntiharimo gusaranganya neza uburemere bw'akazi Minisitiri w'ubuzima rero nawe ngira ngo yasaga n'ubundi nk'usobanura ibyo mwakomezagaho ariko hari ikindi kintu avuze yuko hazibandwa noneho ku bakiri bato hagati y'imyaka 21 n'imyaka 45 ese hari imbogamizi mwarasanze mu kuba mwakongerera izi nshingano abarengeje iyi myaka ariko bari basanzwe bafite iyo nararibonye bari bamazemo igihe mu by'ukuri iyo urebye umubare w'abajyanama b'ubuzima dufite ubu ngubu mu ibarura ryabo twaherutse gukora twasanze mu by'ukuri harimo benshi barengeje imyaka 65 aho bageraga kuri 11%. Urumva ni umubare munini ariko wanareba na gahunda twifuza kugira ngo noneho dushyiremo n'izindi serivisi no kuba twahugura abo dufite kugira ngo dushobore kwinjizamo na serivisi zatangwa ku buryo bw'ikoranabuhanga
kubera ko buriya abajyanama b'ubuzima tubafitiye gahunda yo kugira ngo bashobore kubakoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga kugira ngo tubone imibare y'ibyo byanakozwe ndetse ahubwo n'amahugurwa bashobore kuba bayakora kuri buriya buryo dusanga hari hakirimo imbogamizi cyane cyane kuri abo bakuze sorry ugasanga rero mu by'ukuri kuba twashyiramo abakiri bato bari hagati y'imyaka 21 na 45 uko nyakuba minisitiri yabivugaga bishobora kuba byadufasha kugira ngo twihutishe ibijyanye n'amahugurwa yabo ariko twihutishe noneho na gahunda ziba ziriho zikorwa ari ibijyanye no kugira ngo tumenye ibyo bariho bakora batangira mu raporo ku gihe mu buryo bw'ikoranabuhanga bitabaye ngombwa gukoresha impapuro tugasanga hazavamo umusaruro mwinshi ugereranyije n'uko twakomeza gushyiramo abakuze cyane gusa nanone hano birisobanuke neza ntabwo bivuga ko abarengeje imyaka 45 bagiye kuvamo bose ahubwo igihe bizaba byabaye ngombwa ko twongera guhitamo abajyana mu buzima n'ubundi bizaba biha amahirwe cyane abasanzwemo ariko nanone tugomba no kureba nanone uzashobora mu by'ukuri kugendana na gahunda twifuza ku byibuze hari ibyo tugomba kuba dusaba ku byibuze afite nk'amashuri atandatu yisumbuye azi gusoma no kwandika cyangwa se ahubwo byaba akarusha akaba afite n'icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye ibyo ngibyo byose rero ntibigamije kugira ngo turusheho guteza imbere ibikorwa bakora ariko abasanzwemo bashobora kuba bafite imyaka yigiye hejuru nanone ntabwo twifuza kugira ngo tuzabatakaze burundu n'abariya bose bashobora kuba barengeje imyaka 65 turatekereza ko mu by'ukuri bagombye kuba hafi abashyashya bazabinjira aho bajya basangiza kubunararibonye ndetse ahubwo bakaba bana bafasha kubagira inama dutekereza ko rero ntabwo bazavamo burundu cyane cyane ko nk'uko mubiza abajyana mu buzima bose bari no mu makoperative bivuga ngo bariya nabo nubwo baba bageze igihe cyo kuvuga ngo igihe cyari bari bagishoboye cyo kugira ngo bakomeze gukora serivisi ku buryo buhoraho bafite imigabane yabo mu makoperative bivuga ngo n'ubundi baracyabandanya abanyamuryango uwashaka kuvamo muri koperative azajya avamo bikurikijwe amategeko n'ubundi agenga amakoperative ngira ngo turaza kugaruka wenda kuri ibyo bijyanye n'amakoperative n'imikorere yayo n'uburyo wa mugane abafasha ariko mwari mubikomejeho na minisitiri w'ubuzima yabigarutseho yuko hazahugurwa abari hagati y'iki kigero ariko ngira ngo ubundi umujyanama w'ubuzima njye ntekereza ko no kugira ngo umuturage abe yafata umwana we amumushyire n'umuntu agakwiye kuba afite iyo nararibonye ariko ari na mukuru ese nta mpungenge yuko wa wundi urubyiruko ufite imyaka 21 kumwizera biroroshye ese wa mubyeyi ushaka kuboneza urubyaro biroroshye kuba yakwisanzura ku muntu wenda abyaye imyaka 21 cyangwa se kuba yamuha umwana ngo amumukurikiranire murakoze ni ikibazo cyiza ndimo gukunda ibibazo urimo kubaza kuko birumvikana kuko buri wese yagira izo mpungenge ariko ikintu navuga cy'ingenzi ni uko abenshi mu Rwanda dufite population abenshi mu Rwanda dufite ni abantu batoya icya mbere biraba bikemuye ikibazo cy'abantu bato bashaka serivisi ahubwo ntibisanzure ku bantu bakuru by'umwihariko ku buzima bw'imyororokere ari nabwo nkoramo ntabwo abana bato bisanzura cyane ku bantu bakuru kujya kubasaba serivisi z'ubuzima bw'imyororokere atari n'ibyo ariko nanone kandi twibuke ko ari ukuva ku myaka 21 kugera ku myaka 45 ni ukuvuga ngo nubwo aba 21 nabo babashyizemo na 25 na 24 ntabwo bikuyeho ko hari aba 35 cyangwa 30 nabo bahari ntekereza ko mu kubishyira mu bikorwa ikintu kizitabwaho ni ukumenya ngo ninde duhaye izihe nshingano ninde wakira aba nabo kandi ikindi namara impungenge abantu niyo ugiye kwa muganga muri iki gihe twagize umugisha abantu bose bariga niyo ugiye kwa muganga hari igihe usanga umuganga afite imyaka 25 uko biri kose ntiwanga ko kuvura kubera ko afite 25 rero uko tugenda dutera imbere abantu batoya barimo n'ubundi kutuvura ni byiza ariko nanone ntabwo dukuyemo abasa naho bakuze ho gato nk'uko minisitiri yabivuze bigera ku myaka 45 abo ngabo bashobora kuba batisanzuye kuba 21 bazaba bafite abo basanga n'abatisanzuye kuba ari hejuru ya 45 nabo bazaba bafite aho basanga numva ari igisubizo rero hari ibyo mwavuze ko abajyanama b'ubuzima hari izindi nshingano bagiye kongererwa n'izihe yego murakoze cyane nk'uko mubizi uko imyaka igenda ishira hari indwara zigenda zigabanuka ahubwo hakagenda haza n'izindi murabizi ko muri iyi minsi dufite ubwiyongere navuga ko bugenda burushaho kuba bwinshi bw'indwara zitandura NCDs harimo za diyabete harimo umuvuduko w'amaraso harimo amakanseri mu by'ukuri usanga mu nshingano z'abajyanama b'ubuzima ntabwo byarimo ubu rero nayo iyo package igiye kuzamo
hakiyongeramo n'indwara zijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe mental health nabyo ntago basanzwe babifite nabo turagira ngo nanone iyo package izemo ariko mu byukuri nubundi nubwo basanzwe badufasha mu bijyanye no gutanga ubutumwa wasangaga badafite neza package ijyanye no kuba batanga ubutumwa mu buryo bwo kwigisha ibintu bijyanye na health promotion no kwigisha abantu nabyo ni birimo kwiyongera bizatuma rero mu byukuri inshingano ziyongera ariko nta mpungengeze hari kubera ko gahundira hari kugira ngo bahugurwe kuri ibyo bibazo byose bazagenda bakemura ku buryo dutekereza ko bizarushaho gutanga umusaruro ariko ni gute mudafite impungenge numva izi ndwara tubona ukuntu zimeze indwara zo mu mutwe ni ikibazo gikomeye ubu ngubu diyabete umuvuduko w'amaraso umutima ni indwara zikomeye ku buryo niyo umuntu bamubwiye ngo arayirwaye umutima uhagarara none mugiye kuyiha umuntu utaranabyize utara nubwo arasanzwe ari ibyo akora aha ntashobora kuzazamo impungenge n'umuntu agiye kuvura niyo yafite cya kibazo cyo mu mutwe gusa ari cyo kuganirizwa akaba atakira kubera iyo mpamvu mu by'ukuri byumvikane neza ntabwo tugiye kubiha abajyanama b'ubuzima kugira ngo bari basigare bazivura ahubwo twasangaga hari ikibazo ko bari abantu mu midugudu hirya no hino barahari ariko ntawo bamenya rimwe na rimwe nta n'ubakurikirana ngo tumenye mu by'ukuri ko banahari anatangira n'izo nama ugasanga kenshi kwa muganga ahubwo harakirwa abantu bageze mu kigero cyo kuba bamaze kuremba kubera ko nta n'uwamenye ko barwaye hariya icyo abajyanama b'ubuzima rero bagiye gufasha cyane cyane n'ubukangurambaga kugira ngo umuntu ashobore kuba yajya kwivuza hakiri kare ariko ku bijyanye no kuba bavura haracyari kare kugira ngo tube twagera kuri urwo rwego wenda nabyo bizaza kugira ngo dushobore kuba twabafasha kuba bafatira imiti hafi ariko n'uyo byizagenda gutyo ntabwo bivana ko n'ubundi zira ndwara zavurirwa ku mavuriro asanzwe icyo twifuza cyane gushyiramo imbaraga ni ikijyanye no kugira ngo bakore ubukangurambaga ariko bakore ubukangurambaga byibuze ku ndwara banabyumva ibyo ari byo kugira ngo no gutanga inama kubwira umurwayi aho yerekeza bibe byoroshye kurushaho twabivuzeho ko tuza kureba yego imikorere ndetse n'akamaro k'abajyanama b'ubuzima ariko tukaza no kureba ku mibereho yabo mu kanya mwarimu ukomaje ku makoperative muti bose bari muri za koperative ariko ubundi umujyanama w'ubuzima agenerwa ibiki kugira ngo tuze kumva n'uburyo yinjira muri koperative ariko umujyanama w'ubuzima arahembwa agenerwa ibiki bimufasha mu buzima bwa buri munsi yego murakoze mu by'ukuri abajyanama b'ubuzima ubundi kuntu gahunda iteye ni uko iyo umuntu yiswe ko ari umujyanama w'ubuzima aba afite aho akorera mu mbibi z'ikigo nderabuzima uwo rero ukorera mu mbibi z'ikigo nderabuzima ahita yinjira muri koperative y'abajyanama b'ubuzima bakorera kuri icyo kigo nderabuzima usanga rero abajyanama b'ubuzima bafite ibikorwa byinshi binyuranye bibahuza cyane cyane mu makoperative harimo iby'ubuhinzi harimo iby'ubworozi hari n'abafite iby'ubucuruzi ngira ngo dufite n'ingero z'aho bafite n'amazu y'ubucuruzi nka Karongi ariko nk'uko tumaze kubibona mu kanya nanone mubonye ko hari n'abafite uburyo bw'ubucuruzi bujyanye no gutwara abantu mu mazi birumvikana rero ko biriya bikorwa bakora hari icyo byinjiza bikazamura imibereho yabo ariko nanone turagira ngo twibutse ko akazi k'abajyanama b'ubuzima ntabwo ari akazi gafite umushahara uhoraho wa buri kwezi ntabwo ari akazi gahemberwa ubundi ni akazi k'ubukorerabushake kubera ko byagorana kugira ngo uyu munsi tuvuge ngo abajyanama b'ubuzima bashobora kuba bahembwa ariko ibyo byose minisiteri y'ubuzima kimwe n'abafatanyabikorwa ntabwo byirengagijwe ko mu by'ukuri hari icyo bagenerwa niyo mpamvu rero muri gahunda zose bakora n'ubundi hari ibijyanye n'ibyo twita ngo ni PBF cyangwa se ni performance kuba bashobora kugira icyo babona bijyanye na performance cyangwa se bijyanye n'uburyo bazamuye ibikorwa by'ubuzima so mu kigero muri koperative nayo iricara hakaba hari icyo bahabwa ibyo bagenerwa n'amafaranga rwose ajya muri koperative azamura ziriya koperative zabo ari nazo bavanamo ibikorwa byinshi bakora ariko ayahabwa umuntu ku giti cye bitewe n'umusanzu yatanze ubundi gahunda ntabwo ari uko umuntu ayahabwa ku giti cye ni uko aza muri koperative ahubwo koperative uko ubona irimo kunguka ikaba yagira icyo igenera abanyamuryango nk'uko mu zindi koperative bimeze ko amategeko agenga amakoperative ntabwo anyurana ni ibintu byiza rero kubera ko bituma mu by'ukuri bose banakorera hamwe nk'ikipe aho kugira ngo buri muntu yumve ko agomba gukora ku giti cye kubera ko ikizaza cyose kizaza kiri muri koperative ariko bitavanaho ko rimwe na rimwe iyo twagize ibikorwa binyuranye
hari igihe umujyanama w'ubuzima noneho ashobora kuba yahabwa ku giti cye amafaranga dushobora kuba twakwita ko ari insimbura mu byizi cyangwa se no kumufasha muri transport. Bidukunda kubikora cyane nk'iyo dufite amakampanyi anyuranye ngira ngo murabizi mu buzima dukunda kugira icyumweru cyahariwe ubuzima bw'umubyeyi n'umwana. Buriya abajyanama b'ubuzima baradufasha cyane. Buriya na bije nini cyane igenda muri ibi bikorwa usanga arenga 50%. Mu by'ukuri rero tuba twagenewe abajyanama b'ubuzima ko turabizi ko tugiye kumukoresha tumwirirwane umunsi wose rimwe na rimwe biramusaba gutega saa sita ziri bugere akeneye gufata icyo kurya. Usanga rero hari ikintu tugenda tugena kigena nuko umuntu ku giti cye aho kugira ngo muri iki gihe turebe koperative yonyine nabyo bitavanaho ko nanone koperative turitekereza muri icyo gihe. Ariko niba hari ndabona Cyubahiro nawe ashobora kuba afite ikintu ashaka kubaza ariko nari nibajije muti nubwo bishingira wenda ku musaruro cyangwa se ku byo yakoze ariko bisa naho igihembo kigenewe koperative yose ariko ntabwo ari koperative yose iba yatumye atanga uwo musaruro kubera iki atakigenerwa nk'umuntu ku giti cye. Byagorana kugira ngo uvuge ngo buri mujyanama w'ubuzima uzamugenera igihembo bikurikije ibyo yakoze ko nk'uko twabivugaga mu kanya ari nabyo ko abaminisitiri w'ubuzima yasobanuraga. Buriya ushobora gusanga hari umujyanama w'ubuzima ufite ababyeyi babiri mu mudugudu agomba gukurikirana mu gihe runaka ugasanga hari undi wakiriye abana batanu ku munsi umwe cyangwa se n'icumi no mu cyumweru ugasanga mu by'ukuri icyo dushaka no gukemura n'ubundi ingano y'akazi bakoraga ntabwo yari ingana kugira ngo urujye kuvuga ngo buri muntu uzamuhembera icyo yakoze biragoye kandi uzi neza ko ari abantu n'ubundi bari gukora ari ekipe. So biragoranye rero kugira ngo ushobore kuba wavuga ngo uzagira icyo ugenera umuntu ku giti cye nanone wasanga harimo kiriya kibazo tutifuza cyo kuba umwe yavuga ko bariya bose arabe ari cyo dushaka gukemura kugira ngo bose bakore bimwe kugira ngo tugabanye ziriya nshingano buri wese ashobore kuba yakwakira abantu kimwe bityo byoroshye na serivisi abaturage bahabwa ntihagire uza ngo abure serivisi kubera ko mugenzi we mubwiye ati serivisi ntabwo nyitanga itangwa na runaka. So ibyo rero niyo spirit yo kugira ngo mu by'ukuri urwego rw'abajyanama b'ubuzima rushaho gukomera kubera ko n'ubundi amafaranga twabaha buri muntu ku giti cye ushobora gusanga nyuma y'imyaka itatu ine itanu nta musaruro atanga kimwe nk'uko tubona ibikorwa bakora iyo bari mu makoperative. None ko mushaka abantu bafite ubumenyi qualification abakiri ba jeune kandi muri ino myaka 2025 niho umuntu arimo agerageza gushaka gutunga kubaho kandi mukaba mugiye kumwongerera inshingano bivuze ko nimba agiye kuzajya akurikirana n'abantu barwaye umutima diyabete wa musonga ya malaria kwa kuboneza urubyaro agomba kuzajya yicara mu mudugudu agakurikirana kandi nta gihembo afite uwo muntu azaba ahwate ko hari n'abakenera kwimuka bakava muri uwo mudugudu bakabatereka mpindura ubuzima ngende yo gushaka ahantu ubuzima buri kugenda bworo abo bantu muzamenya uburyo mubafata gute. Yego icyo ni ikibazo cyiza mu by'ukuri n'ubundi umujyanama w'ubuzima mwiza ntabwo ari ukora ibikorwa by'abajyanama b'ubuzima agomba no kugira n'izindi gahunda zimuteza imbere ariko tugira ngo twibutse nanone abadukurikiye ko abajyanama b'ubuzima buriya ntabwo ari akazi bakora kuva mu gitondo kugeza n'umugoroba kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru n'ubundi ni akazi k'ubukorera bushake katabavanaho izindi nshingano basanzwe bafite mu miryango yabo no gukora ibindi bishoboka by'abateza imbere. Dufite abajyanama b'ubuzima benshi bakora n'ibindi bintu byinshi cyane. So kuba rero tugiye kuba twabashyiriraho izindi nshingano mu by'ukuri ntabwo ari ukuvuga ko n'ubundi aribyo bagiye gukora byonyine bazakomeza bagire n'izindi gahunda zabo ahubwo bagire na gahunda z'umudugudu nyine aho bashinzwe kugira ngo bashobore kuba bafasha abaturage babagana. Ikindi turagira ngo twibutse ko n'ubundi umujyanama w'ubuzima kugira ngo ajyeho ntabwo ari twebwe tumushyiraho buriya atorwa n'abaturage baho atuye buriya rero abantu bamutora kubera impamvu bitewe n'uko banamubona ari hafi yabo. Ntekereza ko mu mudugudu nabo ntabwo bajya gutora umuntu bazi ko batabona iyo mubona ari umuntu ushobora kuba yababa hafi kenshi niyo bahitamo afite na bya bindi twifuza cyane cyane nk'ubushobozi ari no muri cya cyiciro cy'imyaka. So ibyo nibyo bizagenderwaho n'ubundi ntabwo bivuga ngo umujyanama w'ubuzima tugiye kongeraho wenda izindi nshingano nibyo byonyine agiye kuzajya akora ntabwo bimuvanaho inshingano ze ku giti cye asanzwe yifitiye. Turaza no kugenda twakira abagenzi bacu bari hirya no hino kugira ngo twumve abo bari kumwe icyo babivugaho ariko reka tubanze dukurikire bamwe mu bandi bajyanama mwarimu bikomojeho umuti mu mpinduka minisiteri y'ubuzima iteganya gukora ubwo ifatanyije nyine na RBC
mu bajyanama barenga 158 bariho uyu munsi hazasigara 35. Byumvikane yuko hari abazaba batagifite izo nshingano, byumvikane ko na ka kantu kishimwe bagenerwaga kamufashaga kuba yanagira uwo musanzu we atanga muri koperative cyangwa se no mu bundi buryo bwo kwiteza imbere azaba atakigafite. Ese abo bajyanama bo barabivugaho? Kireka tubakurikire, turakomeza mu kanya tunagenda twakira abagenzi bacu bari hirya no hino mu gihugu. Ubonye ako kantu tutagiye nanone kujya tujya gusabiriza cyangwa se urumva n'intege n'inkeya kujya nko gucisha urutabishoboye, ariko tubonye nk'ako kantu kadusindagiza nk'abantu bazaba bavuyemo mu zabukuru byadufasha. Gusa hakabaho ko nakwifuza ko niba nari umujyanama w'ubuzima abaturage bazi mbakorera ku bushake ndi umukorerabushake, habaho imperekeza indanga kugira ngo n'abandi bazajyamo nibumva ko icyo gihe bagiye gucyura igihe bazashimishwa n'icyo nakorewe. Niba umujyanama w'ubuzima yishyuriwe mituweli agatangirwa ejo heza, akaba ashobora nibura rimwe mu gihembwe kubona amafaranga amufasha mu rugo, kugira isuku, kuba heza n'ibindi nk'ibyo ngibyo, urumva igihe leta yabivuze iba habayeho kubasezerera bashobora gutabagara cyangwa se bakaba bagira ibibazo bitandukanye. Rero mu mperekeza ntekereza ko leta nayo yashishoza kugira ngo bariya abantu bakoze umurimo mwiza ushimwa bazarebe hazarebwe uburyo bazirikanwa, noneho babagenere habe bagenerwa uburyo bwo kubasindagiza. Urumva barimo barerekera mu zabukuru basindagizwe kugira ngo ejo batazaba basabiriza kandi barigeze kwiha mu gihe leta nayo yabahaga. Ati rero bagakwiye gusindagizwa. Umuntu yakwibaza umwe nka HDI Musanga, ngira ngo munakorana n'ubundi nabo umunsi ku wundi, Musanga bafashwa gute wa mugani kugira ngo n'abazaza babasimbura babakiri batoya cyane cyane bagire ubwo bushake bwo gutanga umusanzu wabo bumva yuko batazasaza? Ese ko n'ubundi nta mushahara bagenerwaga, imperekeza bayigenerwa gute? Mwe mubibona mute? Ikintu navugaho gatoya ntekereza ko wenda yagira inshingano zo kubisubiza kurusha njyewe, ariko ikintu njye navugaho gato ni uko aba bantu bagiye kuva muri izi nshingano bazisigiye abandi, nibyo koko bakoze umurimo ukomeye cyane, kandi byaba byiza bahawe ikintu kibatera imbaraga zo kuba banafasha yewe nabo babasimbuye, kubera ko mu nshingano bafite za buri munsi bazajya babitabaza nubwo bahise bazaba bavuyeho. Ariko niba abantuye nk'umujyanama w'ubuzima hari igihe ahayo nazajya nkenera uwahozeho nk'uko n'ubundi mu buyobozi bigenda. Rero nk'ijwi njyewe ry'abantu baharanira ubuzima ndetse n'uburenganzira ku giti cyanjye, habaye hariho uburyo aba bantu bagiye kuva mu nshingano zo kuba abajyanama w'ubuzima bahabwa imperekeza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyangwa bitabwaho bakabitekereza ukuntu bagiye kubaho noneho nubwo atari ko kazi kari kabatunze nk'uko yabisobanuye kare, ariko hakahabaho gutekereza ishimwe ry'abagenerwa muri iki gihe bagiye mu zabukuru byaba byiza. Reka noneho twerekeze gato kuri bagenzi bacu n'abanyamakuru bari hirya no hino. Turi kumwe na Turatsinze Jean Paul. Turatsinze, waramutse neza. Waramutseho neza Cyubahiro na Jeannette w'ababyeyi. Turi kumwe kandi na Theogene Twibane nawe uri Rusizi. Waramutse nawe Theogene. Yego, ndi Inyamasheke ntabwo ari Rusizi. Wageze Inyamasheke wazindutse. Yego. Yego yego. Reka duhera aho ngaho Inyamasheke rero. Abajyanama mu buzima turimo tugana tureba akamaro kabo, ariko harimo n'abavuga ko hari politiki igiye kuzahinduka hakajyamo bakiri batoya bagakora inshingano bari bafite, ariko hari n'abari basanzwemo. Abo mwaganiriye babwira ko cyangwa abaturage mwaganiriye akazi bakoze, abaturage bakakira bate? Ese nimba bagiye mu zabukuru, ese gufashwa bifuza ko bafashwa bate kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze guhinduka nk'abantu bafashije abaturage? Murakoze cyane. Abaturage ubwabo bashima by'umwihariko akamaro cyangwa se akazi abajyanama bakoze mu myaka bamaze babafasha mu midugudu hirya no hino, bagiye bagerageza kubashyigikira mu bibazo abaturage bahura nabyo, umujyanama w'ubuzima bakamwitabaza agakora. Ariko noneho ku ruhande rw'abantu nyine aba bajyanama b'ubuzima baracyafite ibyifuzo nk'ubu ngubu, bamwe baravuga bati tumazemo imyaka irenga 10 ariko tuzasezererwa tugende koko, ese bizagenda bite, ubuzima buzakomeza bute? Uyu munsi baracyafite akantu k'akabazo, baribaza bati
ubuzima bwacu buzakomeza mu buhe mujyo sindirimba biza gukunda tukaganira n'umwe muri bo mu bajyanama b'ubuzima naganira rwose agera kuri 12 reka mutumire yegere hino n'umumama rwose mukuru karibu sana kuri televiziyo Rwanda mwaramutseho mwaramutse ubu isi yose irakureba kuri televiziyo Rwanda uri umujyanama w'ubuzima umaze imyaka ingahe ngiye maze mu imyaka 18 18 yego ninjiyemo 2004 yego rero uri mu bajyanama bakuze muri Nyamasheke ejo bundi urasezererwa ubuzima bwawe urumva buzakomeza bute ese bimeze bite mu bajyanama w'ubuzima twifuza ko abantu dukuze kwe tugiye gusezererwa mwaduha imerekeza kubyo twashobora kubona ikintu kizadufasha turi mu midugudu yacu yego imperekeza murayisaba nde se mushingira ku kibundi muyisaba kubera ko ministante ari umubyeyi ariyo yagiye duha ibikorwa ikanadushyira mu kaduhugura tukaba abajyanama mu buzima tukabasha gukora neza dukorera abaturage mu mudugudu ministante yatugenera cyangwa se nimba be ari ngombwa tukajya tubona akantu kavuye kuri kampani twashoboye kuba twibanire kwibanire uratwumva yego twajya ngo umutubarize n'ubundi ntabwo umujyana mu buzima ntabwo ahabwa umushahara keretse wenda rimwe na rimwe akogahimbaza musiki kubera iki bumva babona iyo mperekeza kandi n'ubundi kari akazi k'ubukorera bushake yego mama ana akazi k'ubukorera bushake mwakoraga ntabwo ari umushahara n'ubundi mwitangaga kuki mwumva mwakenera iyo mperekeza imperekeza nyine tumaze imwigiye kinini dukora kandi ibintu ministante yari yaratugeneye byatwabikoragaho ikintu cyadufasha mu midugudu yacu nibihe bagenerwaga batugenera cyose twakira nk'abakorera bushake ntabwo dusaba umushahara bagenerwaga iki niki bahabwaga icyo ministante yabahaga ni abantu bakuze niki ministante yabahaga aba nibakeneye kumenya niki mwagenerwaga mukura ako kantu mu baduhaga amafaranga tukabasha gukuraho ayo turusarangatanye cyangwa tugura ibikorwa kuko twari dufite ibikorwa byinshi twari twarubatse amazu twari twaraguze n'amasambu birangije turayagurisha tubishyira muri kampani kandi izo nzu twazikoragaho igikodesho kibasha kudufasha abajyana mu buzima twese tukabasha kwiteza imbere none iyo kampani harwayibambuye se ntago bagomba kuzokomeza gufatamo imigabane yabo bakiteza imbere niyo batari muri mu bujyanama bw'ubuzima nibyo tuza kubaza presidente w'abajyanama b'ubuzima hano ariko iyo kampani bavuga nibyo kuko irahari nimba mureba neza inyuma yanjye hari inzu yitwa Kabeza Plaza ni inzu y'abajyanama b'ubuzima imeze neza cyane niyo bujuje ifite agaciro ka miliyoni zirenga 500 rero niyo arimo aravuga ati ese iyi nzu izadufasha ite ese nta kuntu hagira amafaranga ahoraho twazagenerwa ku buryo umuntu avuyemo yazajya mugera kuri konti ngira ngo wenda nituza kubona presidente w'ubuzima w'ubuzima yego twibanire ngira ngo n'ubundi wahita ubimubaza turi kumwe n'umukozi waturutse muri mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC araza kugira icyo abivugaho ariko tubarize presidente w'iyo koperative yabo ese ubundi ayo mafaranga bayagezeho mu he buryo ni gute babashije gukusanya izo miliyoni 500 ariko n'abanyamuryango bazaba batakiri abajyanama b'ubuzima batekerejweho muranyihangana presidente ntabwo namubonye ntabwo aragera hano ariko uyu mumama uyu mubyeyi ashora kutubwira aya mafaranga kugira ngo mayagereho kugira ubwo mugeze kuri miliyoni 500 zo kubaka iyi nzu yavuye hehe namba gusaba ministante cyangwa arukundi kuri mwaje mwikora ayo mafaranga twarabanje dutanga imigabane buri mujyanama w'ubuzima bakagira ikintu bamusaba cy'umugabane agomba gushyira muri koperative ariko duhuza n'ayo mafaranga n'ubundi ministante yaduhaga byose tubibumbira hamwe ugereranyije ubu ngubu waba ufiteho nk'amafaranga angahe yawe washyizeho uvuga uti nayanjye abitsemo hano ku ino nzu twadutangira turi abajyanama bake hano muri Nyamasheke twari abajyanama 150 twari twarasabwe umugabane nibura ibihumbi 7 nibyo twari buri muntu yagiye atanga ariko ubundi twasabwaga 12 kugira ngo turangize tugeze ku mugabane harimo rero ababyujuje abandi bageza kuri ibyo 7 noneho rero babonye amafaranga ari make basaba ko byabikorwa tubigurisha
duhita tubigurisha nyine turayaterura tuyashyira muri kampani. Yego. Imyaka nkingahe bamaze ubika amafaranga? Ayo mafaranga twayateruriye rimwe ibyo birindwi. Twarabiteruye tubivana mu twibanire wacu turabiza. Teogene. Kugira ngo koperative igire Tego wenda turakugarukwa mu kanya kugira ngo narebe presidente tugiye kwakira na turatsinze ariko nashaka kumubariza ikibazo cyanyuma ko afite imigabane muri iyo company y'iyo hoteli kandi umuntu afite imigabane muri company buri mwaka cyangwa buri kwezi hari amafaranga agomba kubona nta yabona ntago yahabwa cyangwa kuva asezerwa bagiye kuvamo birangire nta amafaranga muratangira kubona nta muratangira guhabwa aturutse muri company yanyu Oya nta mafaranga turatangira kubona muri kampani kuko ejo bundi ku itariki zirindwi ku itariki enye z'ukwa karindwi niwo kampani twayitashye mwayitashye yego ngo iracyari nshyashya ntabwo iratangira kwinjiza wenda presidente naza kuba yabonetse mu kanya araza kuduha umurongo ese bazajya babagendera bate ese izingizite wenda nimuza kutugara ko araza kuba yabonetse dusobanuye neza urakoze cyane reka tugaruke no kuri turatsinze ubu uyu mwanya uherereye hehe wowe uri kumwe n'abajyana mu buzima mu kahe gace ubaka kanya mperere mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi ndi kumwe n'abajyanama b'ubuzima n'ubundi bakora hano muri uno murenge wa Gisozi rero nagiye mbaganiriza nganeza n'abaturage abaturage bakakubwira uburyo abajyanama b'ubuzima bahinduye byinshi cyane cyane mu mibereho yabo aho wasangaga umuturage arwara malaria umuturage akarwara umusonga ibyo byose ntabimenye akajya kwa muganga yakererewe ugasanga bimugizeho ingaruka ariko ugasanga barashima uruhare rw'abajyanama b'ubuzima mu guhindura imibereho yabo n'iterambere ryabo ku kijyanye n'ubuzima ikigaragara rero n'abajyanama b'ubuzima hari byinshi bagiye bigezaho nk'aka kanya ubu ndi natoranije abajyanama b'ubuzima babiri hari umwe ugeze mu navuga ko ari mu myaka 50 ariko nkaba n'undi ugeze ku myaka 37 twavuga ko we akiri mutoya cyane icyakubwira rero abajyanama b'ubuzima bavuga ko aka kazi kabo nubwo hari byinshi bakora abaturage ariko hari n'ibindi byinshi nabo babifuza rero ntabatwaye umwanya nagira ngo mpere kuri uyu mujyanama w'ubuzima umazemo igihe cyane harya umazemo imyaka 20 ufite imyaka 50 ndumva baragakoze cyane rero ndagira ngo nkubaze ese muri iki gihe cyose umaze ndagira ngo uduhurize aka kazi k'ubujyanama b'ubuzima wakoraga no kwita ku muryango wawe bimeze bite wabifatanyaga gute murakoze cyane nitwa Rutagarama Wenceslas ndo umujyanama w'ubuzima aha mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu mudugudu wa Byimana mu kagari ka Musezero maze imyaka 20 ndo umujyanama w'ubuzima kuko natangiye muri 2002 ikijyanama cy'ubuzima ni umurimo w'ubwitange icya mbere ni ugukunda igihugu kugifasha kugera ku ntego ndetse twakoze ibikorwa byinshi bitandukanye aho twagiye twakira abaturage mu buryo butandukanye bari mu kigero cy'indwara tuvura kuko twabihuguriwe bityo rero twagerageje gufatanya na leta kandi twageze ku musaruro mwiza wari umbajije kugira ngo mbihuze n'ubuzima busanzwe nuko umujyanama w'ubuzima akora ubukora bushake akora imirimo abihuza n'imirimo itunga umuryango nk'ubu nkanjye na ndikorera kandi nkakora ikirimbo cy'umujyanama w'ubuzima ndiga ndi mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza nubwo mfite iyo myaka ariko biramfasha ku buryo nta kibazo mfite guhuza ibirimo byo kwakira abaturage ubaha igihe kuko atari akazi duhemberwa buri munsi niba baza mu gitondo na nimugoroba ukabakira kandi tubona dukorana neza n'abaturage ese ku myaka yawe 50 urumva wakomeza akazi cyangwa urumva urananiwe ushobora kujya mu kiruhuko cy'izabukuru ntabwo naniwe kubera yuko ndacyafite igihe ndacyafite imbaraga kandi ndacyakunze ubujyanama bw'ubuzima kandi bifite ubushobozi urumva umuntu urimo kwiga masters ntabwo ibyo by'ikoranabuhanga byananira ariko muri gahunda tubona leta irimo gukora ubwirebera mu gihugu muri rusange nibwira ko hari mu mpinduka zizabamo bazajya bareba ababifite ubushobozi ndetse babashe gufasha babandi babentegere muri iyi system bashaka guhindura kuko natwe dushyigikiye ko abajyanama b'ubuzima hazamo amaraso macye y'abana ariko tukabona harimo imbogamizi zikomeye kuko rwa rubyiruko ubwarwo ruba turagira stabilite ngo burugire ishingiro kuko turnover izaba nyinshi abana bazajya baza binjira
bakire basohoka kubera yuko batarafatisha ubuzima ariko umuntu umaze kwiyubaka abamaze kuba ku muryango bityo hagati iyo myaka 35 na 45 gukomeza bubona yuko umuntu aba byibuze amfatika umuntu ashobora kumusanga akamugira inama ariko haracyarimo imbogamizi za rwarubyiruko numva bagenda babashyiramo buhoro buhoro tukagenda tubamenyereza umwuga bagakunda igihugu bagakunda ndetse n'uyu murimo w'ubujyanama w'ubuzima bw'ubwitange uko bashobora gushiduka bajya ngo nakazi bagiye guhabwa ugasanga nabyo badusenye system mu leta yubatse kandi turatsinze turatsinze yego twabyumvise ibyo avuzeho mbere yuko wakira uwo mujyanama wundi muri kumwereka tugaruke hano gato muri studio avuze ibintu bibiri ati yego ni byiza kuba bafasha urwo rubyiruko rukinjiramo atari ko hari impungenge yuko babita bakajya mu bindi bashobora gutekereza mu mugani ko ari akazi gasanzwe bakaba babita ariko reka tubanze dusubire inyuma gatoya ku mibereho y'aba bajyanama mwari mwabikomejeho namwe muti bose bari mu makoperative niyo tubafashije tubafashiriza muri za koperative ariko mwatekereje mu buryo aba bazava muri koperative bazakomeza gukorana nazo kugira ngo ya nyungu bakuragamo cyane ko banabigizemo uruhare bakomeze bayibone murakoze reka maze nshimira abajyanama b'ubuzima bamaze kutuganiriza cyane cyane Nyamasheke mwayibonye ibikorwa byiza bamaze kugeraho ni ikintu gikomeye ariko ngaruka none no muri Gasabo murabona ko umujyanama w'ubuzima dufite rwose sirasi ni umujyanama w'ubuzima usobanutse ni urugero rwiza rero rw'abajyanama b'ubuzima mu by'ukuri twifuza nka sirasi ariko ngarutse kuri icyo kibazo waruvuze birumvikana ko koko hariho impungenge z'abumva bagiye hanze batagiye gukomeza inshingano nk'uko byari bisanzwe ariko ntago bivanaho kuba ari muri koperative kuba bafitemo imigabane yabo ndagira ngo rero mpumurize abajyanama b'ubuzima hirya no hino bumve ko turacyari hamwe nka RBC nka Minisiteri y'ubuzima ntago tuzabatererana tuzakomeza gukurikirana n'ubundi uburyo barimo gukorana na koperative yabo bivuga ngo n'ubundi inyungu baracyazifite ko hari byinshi bagezeho banyuze mu makoperative yabo ntabwo kuba bazagifite inshingano zo kuba umujyanama w'ubuzima ku buryo buharaho bwa buri munsi bivanaho na ya migabane twakomeje kugenda tubona nk'imbogamizi muri za koperative zinyuranye aho usanga nk'abayobozi bihadira umutungo abanyamuryango ugasanga baburiyemo noneho wa muntu ntakire n'umujyanama ese icyo kintu mwagitekerejeho hari wenda muri iyo politike irimo gutegurwa hari nk'ingingo yaba ibigaruka bivuga yuko uwo nawe azakomeza kwitabwaho bigashimangirwa yego haracyari n'ibindi byinshi biriho binozwa cyane cyane ibijyanye na amategeko kugira ngo tugire urwego rw'abajyanama b'ubuzima noneho rufite n'amategeko asobanutse neza ibyo byose birimo ibijyanye n'uburyo umujyanama w'ubuzima yinjira n'uburyo asohoka avuye mu nshingano n'uburyo aguma muri koperative cyangwa se n'igihe azavamo ibyo agenerwa bijyanye none n'amabwiriza ajyanye n'uburyo amakoperative ayoborwa ariko kuri uyu mwanya twavuga ko mu by'ukuri nta mpungenge abajyanama b'ubuzima ntibagire impungenge turabizi ko bagize byinshi bakoze bikomeye ntabwo uyu munsi twavuga ngo ntabwo bakirimo bahise bavamo burundu kandi nk'uko mwabyumvise nk'uko Sirasi nanone yari abitubwira nanone turacyabakeneye reka tuzagumana nabo mu gutanga ubujyanama cyane cyane kuri abo bashyashya baba binjiye ariko nanone byumvikane neza ko niyo hajyamo abo ngabo bashyashya ntabwo hahita havamo abari barimo bose rega abari barimo benshi n'ubundi bazagumaho cyane cyane ko n'ubundi kugira ngo abajyanama b'ubuzima bajyeho ni ukubahitamo mu mudugudu ntabwo rero umudugudu nawe uzicara ngo uhitemo umuntu babona utazabafasha cyangwa se utazabagirira akamaro ku mpungenge yaragaragaje yuko wenda nk'abari munsi y'imyaka 30 bishobora kuba byateza imbogamizi aho guteza ikibazo mu bivugaho iki ntabwo tubibona nk'ikibazo kuko nk'uko mubizi kugeza ubu ngubu igihugu cyacu umubare munini w'urubyiruko kugeza nko kuri 70% ushobora gusanga bari munsi y'imyaka 30-35 ntabwo rero twavuga ngo uyu munsi abo bantu bose bagera kuri 70% birirwa bagenda n'ubundi bari hirya no hino aho batuye usanga hari abantu bashobora kumara umwaka atahavuye afite ibikorwa akorera aho ngaho ariko nabyo birashoboka ko bashobora kubamo bajya gushaka ubuzima ahandi aho ngaho rero niho hagaruka ku nshingano z'abantu batuye umudugudu mu masibo hirya no hino kugira ngo mu by'ukuri bahitemo umuntu babona ushobora kuba yabafasha atari uguhitamo umuntu batazongera kubona bagaheruka bamutora gusa so tuzarushaho rero no kubikurikirana kugira ngo tunabisobanure neza n'abaturage igihe bizaba bibaye ngombwa ko tujye gutora abajyanama b'ubuzima mu by'ukuri bamenye uwo bari butore ko ari umuntu wagombye kuba wabafasha ibyo ngibyo rero dutekereza ko nta mpungenge ahubwo dutekereza ko ni uburyo bwiza bwo kugira ngo dutangire twigishe n'abakiri batoya kujya mu nshingano kujya mu ngamba bamenye ko ibibazo byacu ntabwo ari bireba ntabwo bireba abakuze gusa nk'urubyiruko ni twebwe benshi nanone ni twebwe tugomba kugira uruhare runini mu kubikemura
ntekereza ko rero bizarushaho bwo gufasha kugira ngo abantu basobanukirwe kurushaho n'izi nshingano z'abajyanama b'ubuzima barishye kuziharira wa musaza wa mukecuru mu mudugudu. Cyubahiro ngira ngo dusubire kwa Turatsinze. Reka dusubire kwa Turatsinze. Turatsinze warukiri kumwe n'undi mujyanama w'ubuzima nawe wavuze ko we ari gifite imbaraga afite imyaka mikeya, we hari imbogamizi abona mu kuba hashobora kuzamo abatoya abakuru cyangwa se no kuri ya business babafasha kugira ngo bazabashe gukomeza kwiteza imbere? Nibyo koko urumva afite we imyaka 37 ikigaragara nuko we aracyafite imbaraga koko we aka kazi cyo nubwo bari kuvuga ngo nubukora bushake ariko we akamazemo nawe imyaka igera hafi ku 8. Nagira ngo mwigire hano imbere mbabaze ese kuba hara hagiye kuzamo amaraso mashya mwebwe mubona hari imbogamizi zindi zirimo none umuntu atubwire n'ubundi muri rusange ubundi mwahuraga n'izihe mbogamizi zashoboraga kubakoma mu nkokora zigatuma mutagera ku ntego mwamwihaye? Murakoze. Nitwa Mugwaneza Marie Grace, ndi umubyeyi ndubatse. Ubwo rero urambajije ngo n'izihe mbogamizi zirimo. Imbogamizi nyine twahuraga nazo aka kazi k'ubujyanama dukora tubifatanya n'imirimo yacu yo mu rugo, tukayifatanya n'akazi gateza umuryango wacu imbere, ariko bikagaragaramo imbogamizi ko tutabona akanya gahagije. Akanya gahagije ushatse ko kwita ku muryango wawe cyangwa ko kujya kuvura, kwita kuri ba baturage musanzwe muha serivisi? Abaturage tubitaho igihe cyose, haba ku manywa haba nijoro, gusa nyine tugenda tubaha igihe, ariko ntibijya bidukundira kuko indwara ntago ijya inama n'uyirwara. Igihe cyose biba biri ngombwa yuko duhora turi ready kwakira abarwayi baza batugana. Ikindi tujya tubona hirya no hino amakoperative y'abajyanama b'ubuzima biteje imbere, ese hano ho bimeze bite? Ikindi nanone Jeannette, hari aho nagiye mbona ugasanga imitungo yabo hari bamwe bagiye bayikoresha nabi, ugasanga bamwe kwa kwiteza imbere bibapfiriye ubusa. Ndagira ngo mbabaze hano ho bimeze bite, ubundi mufite koperative yo ihagaze ite? Yego, dufite koperative. Iyo koperative rero ibamo imigabane, hari imigabane badusaba mbere yuko tukinjira mu kijyanama cy'ubuzima, hari imigabane dutanga. Andi mafaranga yinjira muri iyo koperative, hari PBF zijya ziza zikagera ku mujyanama w'ubuzima, ariko hakabaho n'iziguma muri koperative. Nawe ugejejemo umugabane ungana iki? Umugabane shingiro nyirizina badusaba, wenda niwo tuvuga, uko badusaba twebwe tutanga 10,000 buri mujyanama w'ubuzima winjiye mu kijyanama atanga umugabane w'10,000. Ese hari ibyo mwigejejeho bigaragara twagenda tugahita tubibona? Buri mujyanama ku giti cye afite ibyo yigeje, ibyo twagezeho, hari iterambere twagezeho. Turatsinze. Turatsinze ngira ngo ikoranabuhanga rishobora kuba rimutengushye. Nifuza kumaza niba hari inyungu byatangiye kubabyarira, ariko niba bagenda bizigamira cyangwa se batanga imisanzu muri koperative, birumvikana ko baba bazabona inyungu. Turerekeza n'i Huye, naho hari mugenzi wacu. Ariko mbere yaho reka dusubire kwa Turatsinze niba yaba yabonye perezida wa koperative, kugira ngo adusobanurire imikorere y'iriya kampani bakoze. Se mwaba mwaratangiye kubona umusaruro cyangwa inyungu? Twibanire. Yego, murakoze cyane. Namubonye perezidante w'iyi kampani. Narya kampani yanyu yitwa ngo iki perezidante? Akabando k'ubuzima. Akabando k'ubuzima, muramutse ariko? Mwaramutse neza. Uvuye ku ishara watinze. Akabando k'ubuzima, murakora mute? Ese amafaranga ari kwinjira muzafasha mute aba bantu banyu bagiye kuvamo muri aka kazi k'ubujyanama w'ubuzima? Amafaranga ari kwinjira, twarakodesheje imiryango, ku itariki ya mbere nibwo binjiyemo, hamaze kwinjiramo 2,600,660. Itariki ya mbere y'uko kwezi kwa 8. Buriya nubwo mubona ari hacyakingo, ariko aheshi harishyuye, bari kwitegura kuzamo. Byari 2,000,000 zamaze kujya kuri konti? 2,000,000 ziri kuri konti, bishyura banyujije kuri konti ku masezerano twakoranye. Hanyuma rero uyu mubyeyi twaganiriye w'umujyanama w'ubuzima amaze imyaka 18 ari mu bazasezererwa.
Ese azabona akantu kazajya kamufasha gaturutse kwino nzu kwino kampani yanyu cyangwa bizagenda bite muri kubitegura mute? Turi gutegura ko ku mafaranga twinjiza y'igikodesho dusubiza mu makoperative, turi amakoperative 19. Buri koperative ifite uburyo yatanzemo imigabane, buri umugabane wari miliyoni 5, abafitemo 2, abafitemo 5 yuzuye 25, ubwo ntabwo bazajyana amafaranga angana. Bazajya bajyana amafaranga bakurikije imigabane batanze. Nyuma rero yo gusubiza imigabane yabo, bazasubira nabo mu makoperative iwabo, baha abanyamuryango babo kuko amafaranga n'ay'abanyamuryango. Inzu zagumaho bazayaba harimwe gusa cyangwa bazajya biza buri gihe? Kuvuga ngo buri kwezi hari ikintu kigomba gusubira muri buri koperative dukurikije uko amafaranga yinjira. Duteganya ko buri kwezi hakinjira 3.5 million. Numva bitazoroha. None se ubwo bazajya baba bayagabana bate batanganya imigabane? Donc ako kantu sinzi ukuntu azajya bageraho neza ku buryo ntawe uzagira akango none. Azabageraho neza. Buriya twe ku rwego rwa kampani ducunga abanyamigabane. Abanyamigabane dufite ni 19, ariyo makoperative 19 ari hano mu karere ka Nyamasheke. Mu kuza kubagabanya, buri koperative ijyana ayigenewe angana n'imigabane yatanze, nabo bagasubira iwabo mu banyamuryango bakagabanya abanyamuryango babo kuko buriya ntidufite abanyamuryango bangana. Bivuze ngo rero umujyanama w'ubuzima w'Inyamasheke azavamo ariko meze neza, nta kibazo kubera ko nakabando k'ubuzima twiteganyirije, bavuga ngo akabando k'iminsi ugaca kare ukakabika kure. Dusoza, harya inzu yanyu batwaye amafaranga angana iki kugira ngo mube muri uyu munsi? Imaze kujyamo abantu bangana iki bayishaka kuyikoreramo? Inzu yacu yadutwaye 1,526,000. Amaze kugeramo abantu imiryango 12 n'imaze kwibanire. Yego, reka wenda tubanze dushimire mugenzi wacu Jean Paul Turatsinze, yakoze cyane ku ruhare yagize mu kiganiro, ariko nkugarutseho Jean Paul Turatsinze, wakoze cyane. Namwe mwakoze cyane. Yego, reka nkugarukeho twibanire. Nifuzaga kubaza ayo mafaranga miliyoni zisaga 500 bazigezeho gute, babashije kugenda bakusanya gute, byanabatwaye igihe kingana gute? Ayo mafaranga miliyoni 500 zisaga mwazibonye mute, byabatwaye igihe kingana iki? Twatangiye umushinga wacu kuwutekereza muri 2017. Tugenda twegeranya imigabane ivuye mu makoperative, buri koperative yari ifite ibikorwa bitunguka, tukabona biraho amazu n'amashyamba, baragenda baragurisha, baraza ngo dushyire hamwe igikorwa kirambye, buri koperative ikagiza nikaverisa kuri konti ya kampani twari twarashyizeho. Ni uvuga ngo ni koperative nyinshi zishyize hamwe kuva 2017? Yego, ni koperative nyinshi zishyize hamwe, nibyo. Hanyuma zibyara kampani yitwa Akabando k'ubuzima. Rya ni koperative zingahe? 19. N'umugubo zose ziracyahari? Zose zirahari, nta kibazo turakorana. None Theogene, hari ikibazo uwo munyamuryango yavuze kigendanye no kubona umugabane. Yatanze umugabane ariko arimo aribaza nimba naratanzemo imigabane bizagenda bite nimara gusezererwa. Ni ukuvuga ko amafaranga bazabona mpaka ashaje cyangwa umwana we akazakomeza gufata kuri iyo migabane, niko bimeze, cyangwa namara kuva mu bujyanama nyine bazamusubiza amafaranga ye bundi birangire? Amafaranga abanyamigabane banyu bafite, abanyamuryango bafite, bazayabona bate? Bazayabona inshuro imwe cyangwa bazakomeza kuyabona kugeza rya? Amafaranga abanyamigabane bacu batanze, inyubako ni yabo. Ni uvuga ngo buri kwezi hari ikinjira ku nzu uko abanyamuryango bishyura, tuzashyiraho uburyo bwo kugabana. Dushobora kutagabana buri kwezi, tukavuga ngo tujya tugabana ku mezi 6 arangiye, tureba amafaranga yageze kuri konti, kuko konti bishyuriraho irahari, noneho tugabanye dukurikije buri koperative imigabane yatanze. Ariko iyi nzu amafaranga yubatswemo ni ayanyu gusa cyangwa arimo na Credit ya Bank? Kugeza n'uyu munsi nta credit turafata, uretse ko duteganya gufata credit kugira ngo twishyure fagitire ya nyuma dusigayemo. Uzafata credit ingana iki? Nka 150,000. Urumva nabo haracyari urugendo, barateganya gufata 150,000 muri banki kugira ngo bishyure fagitire ya nyuma yo kubaka inzu, wenda bazakomeza kubafasha kubyiga. Yego, yego. Ndetse uretse nk'abangaba bo bateye imbere gutya, nk'irusizi ho
uruganda rwabo bari barashinze uyu munsi ntabwo rukora wenda nabwo bazabafasha kureba uko byagenda ariko bana wenda bako bari mu nzira yego yakoze cyane twibanire tunagushimire ndetse dushimire nabo bajyanama mwari kumwe n'ibitekerezo baduhaye mwakoze cyane reka nange bashimira cyane studio nshimira na president ndetse n'umujyanama wundi mwakoze murakoze cyane yego mwirirwe neza yirirwe twibanire tugaruke mu studio hari iyo mikorere yego wumva ko harabateye imbere harabano tumaze kuganira ariko hari n'abajyanama bo muri Rutsiro bajye bagaragaza ibikorwa binyuranye ngirango ni nabyo twahereho kubitiro tubibagaragariza ariko akomeje nko kuri koperative yo muri Rusizi igikorwa cyabo cyahombye ese ayo makoperative yo muyatekerezaho nta mpungenge yuko y'amakoperative ahomba wa mujyanama uzasezererwa bizamugiraho ingaruka icyo cyo cyaba cyaratekerejweho yego murakoze so nibyo birazwi hari amakoperative menshi y'abajyanama buzima ashobora kuba arimo ibibazo bigomba nabyo kuba byagombye kuba bikemuka ariko ntago batereranwa ntago batereranwa n'ubundi ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative biri mu nshingano zabo biri mu zo bakurikirana ariko nanone dushimishwa nuko nanone hari ziteje imbere ku buryo bugaragara kuriye sho no kwikitegereza ahubwo aho bishobora kuba birimo kunanirana hari rero bishobora kuba bitagenda neza bashobora kugenda bacumbagira mu byukuri usibye kureba ibikorwa basanzwe bafite muri koperative nabo ntago twifuza kuba ducika nubundi nabantu tuzakomeza gukorana nabo kubera ko ibijyanye n'ubuzima bitewe n'igikorwa gihari usanga dukeneye nubundi abantu benshi bagombye kuba dufasha nubundi nibo bazajya baherwaho ntago twajya gufata umuntu bisaba kugira ngo tubanze duhe amahugurwa kandi tubizi neza ko hari ubisobanukiwe bivuga ngo nubundi n'abazavamo ntago bazabagiye burundu turacyabari hafi turacyari hamwe nabo cyane cyane ko bafite n'ibyo bazi byinshi twabigishije kumutakaza burundu cyabari igihombo uyu munsi rero turavuga ngo wenda tugiye gushyiramo abakiri batoya bafite amaraso mashyashya ariko nabo ngabo turakeneye kugira ngo nk'uko nabivuze nanone babe hafi bari abashyashya tukaba dutekereza ko ntibagire impungenge uburyo bwo kubakurikirana buriho buranozwa ku buryo ntawe uzavamo rwose atishimye ubundi mwari mwabikomeje ko mu bihumbi birenga 58 uyu munsi bihari hazasigara 35 mukurikije amavugururo rwa Minisiteri y'Ubuzima ndetse na RBC murimo gukora mwakomeje kuba umuntu afite byibuze amashuri atandatu yisumbuye atandatu abanza mumbabarire hanyuma ariko ari no hagati y'imyaka 21 na 45 ariko ibindi bizashingirwaho nibihe hatoranywa abagomba guhugurwa muri uburyo ariko hanagenderwa kuki kugira ngo abandi basezererwe so biracyanozwe tuzagira umwanya nabyo kubivugaho kugira ngo abantu bamenye mu byukuri umuntu uri budufashe nk'umujyanama w'ubuzima muri buri mudugudu ariko uruhare runini ruzaba ruri ku baturage batuye umudugudu ko icyangombwa kubera ko ari akazi kajyanye n'ubukorerabushake umuntu agomba kuba hari kandi abyemera bivuga ngo abantu utuye mu mudugudu bazabigiramo uruhare kandi ubwabo baziranye baza umuntu ushobora kubafasha ariko kandi nanone umujyanama w'ubuzima agomba kuba ari umuntu w'inyangamugayo agomba kuba ari umuntu w'inyangamugayo kuko ushobora kubera icyitegererezo abandi kugira ngo n'abamujyanira umwana kugira ngo abafashe bashobora kuba bamugirira icyizere murumva rero hari imijyanye cyane cyane n'uburyo umuntu anitwara ariko iby'ibanze tuzagenderaho biracyariho biranozwa tumaze iminsi tureba ku bijyanye n'amategeko n'amabwiriza azagenga urwego rw'abajyanama b'ubuzima ruvuguruye hanyuma n'inshingano zabo nazo zisobanuke neza kurusha kugira ngo wa wundi wakoraga kimwe yumve none uko agomba no gukora ibindi ariko nk'uko narinda mbivuga nyine uruhare runini ruzaba n'ubundi abaturage bo mu mudugudu bazadufasha guhitamo mu by'ukuri bariya b'ingirakamaro kandi b'inyangamugayo bashobora kuba badufasha ariko tugarutse wenda kuri HDI mwebwe mukora cyane cyane nk'ibyo ushinzwe ku bigendanye n'ubuzima bw'imyororokere ariko iyo urebye usanga abajene benshi navuga ko batabizi kubera ko tubonereza irita zo guterwa inda za buri munsi imibare minini tubonereza irita ari uko rezirita zabyo ni uko baterwa inda bashobora kuba badasobanukiwe ibigendanye n'ubuzima bw'imyororokere mwe mukora na mute umuntu yavuga nka sosiyete sivile n'abo bajyanama b'ubuzima barashyizweho kugira ngo kiriya kibazo cy'abana baterwa inda basobanukirwe ibigendanye n'ubuzima bw'imyororokere babashe kubisobanukirwa harya hasi mu giturage urakoze cyane icya mbere ni uko wenda atari ni
nibijyanye no guterwa inda gusa ahubwo ari ubuzima bw'inyororokere muri rusange ariko icyo kibazo dufite gikomeye cy'abangavu baterwa inda nacyo ni ikintu dukora dukoraho ubukangurambaga dukoresheje abo bajyanama b'ubuzima ubwo mpereye ku bukangurambaga icya mbere nuko dutanga inyigisho iyo twagiye nk'ahantu runaka tugatanga inyigisho n'ubukangurambaga ku bantu bose ubwo harimo nabo bajyanama b'ubuzima ukuntu bashobora gutanga serivisi zifasha abangavu n'ingimbi kwirinda kuba bajya mu ngeso zituma zaaffecting ubuzima bwabo cyangwa zigira ingaruka mbi ku buzima bwabo harimo no gutwara inda nyine zitateganyijwe hanyuma ikintu navuga nuko muri ubu buryo dushyizemo abandi bajyanama bashyashya ndetse cyane cyane abenshi abafite imyaka mikeya bizanadufasha kurushaho kubera ko ni kenshi cyane twagendaga tujya guhura n'urubyiruko bakatubwira bati sinshobora kujya gusaba umujyanama w'ubuzima serivisi wenda runaka imfasha kugira ngo ntatwita kandi nzi ko ari inshuti ya mama wanjye cyangwa nzi ko ari inshuti ya papa wanjye rero ntekereza ko icya mbere twabikoraga ubukangurambaga nibyo ndetse zimwe muri serivisi zatangwaga iyo hagiraga umwangavu ubyara ntago umujyanama w'ubuzima yangaga kumwakira kubera ko ari umwangavu ariko none turashaka kubikumira rero muri aba bajyanama bashyashya bagiye kuza nekereza ko bizahabwa imbaraga kurushaho noneho bakabasha gutanga ubumenyi yego bakigisha ariko noneho tukabaha na serivisi bashobora guhereza ingimbi n'abangavu kugira ngo birinde izo nda yego reka twerekeze noneho mu majyepfo hariyo umugenzi wacu Kalisa Evariste Kalisa waramutse neza waramutse neza yego waba ngira ngo uri mu karere ka Huye uherereye he neza neza ariko unatubwire abo muri kumwe ni barabajyanama cyangwa se abaturage nibyo mperereye mu karere ka Huye mu murenge wa Rusatira akagari ka Kiruhura ndi neza neza ku ikusanyirizo ry'amata ryitwa Agira Gitereka ni ikusanyirizo ry'abajyanama b'ubuzima ni iniyo cyangwa se impuza makoperative y'amakoperative y'abajyanama b'ubuzima mukanya nari ndi kuganira na perezida w'impuza makoperative yitwa Bimenyimana Eli ni impuza makoperative igizwe n'amakoperative 16 aha ngaha rero bakora igikorwa cyo gutunganya amata bakayakusanya hanyuma noneho bakayagurisha n'amakampani cyangwa se abacuruzi b'amata mukanya batubwiraga yuko bacuruza bagurisha n'abagurisha amata n'abacuruzi b'amata ba hano nabo irusatira rero turi kumwe na Bimenyimana Elia hano twahaje kugira ngo tumenye ngo ese bakora bate ese bakorana bate n'abajyanama b'ubuzima batangiye gukora ryari reka twegere noneho rero uyu perezida w'impuzamakoperative atubwire imikorere yabo waramutse neza yaramutseho twagira ngo utubwire impuzamakoperative yanyu y'abajyanama b'ubuzima ikorite yatangiye ryari twagira ngo utubwire turagenda tuganira muri rusange murakoze cyane ubundi igitekerezo nyirizina cyatangiye 2011 hatangira kubakwa inyubako hanyuma twatangiye gukora 2012 tubona ubuzima gatozi bwa RCB 2013 nk'uko wari ubivuze ni koperative ni ihuriro ry'amakoperative y'abajyanama b'ubuzima tugizwe n'amakoperative 16 akorera mu karere ka Huye hanyuma ikindi twavuga ni uko amakoperative 16 buri imwe yagomba gutanga umugabane wa 16 million harayabashije kuzuza ageza kuri 6 hanyuma hari n'andi atarujuje umugabane atarujuje ni ukuvuga ubwo yatanze nk'amafaranga angana gute atarujuje ntabwo twajya muri detaye koperative imwe kuri imwe gusa umugabane utarushywe ungana na 34,500,000 Kalisa
Yego. Kalisa Nyango wa mutubariza se kuva yego kuva batangira bamaze kugabana inyungu mu buhe buryo ariko by'umwihariko ese muri izo cooperative hari nk'abajyanama b'ubuzima baba baravuye muri izo nshingano bakajya mu bindi niba baravuyemo ese bakomeza kuba muri cooperative bakomeza guhabwa kugabana imigabane nk'abandi byifashe gute Yego nibyo reka duhere kuri iki kintu atubwire uburyo inyungu zibonetse zigera gute ku banyamuryango ko atubwiye ko ari ihuriro ry'amakoperative 16 birumvikana yuko koperative yagiye itanga umugabane inyungu zibonetse zigera gute ku banyamuryango Murakoze cyane iri ni ishoramari bigaragara ko ari ishoramari rirerire utavuga ngo rirahita ryunguka ako kanya kuko ngira ngo nk'amafaranga yabonetse yabanje gushorwa mu nyubako ngira ngo mwazibonye sino nyubako zirimo amafaranga arenga miliyoni 120 amwe no kugura ibikoresho bigiye bitandukanye kuko dutangira twatangiye ari devise tugafata amata y'abacunda tugacuruza tukabishyura bivuga ngo ubu ngubu noneho nta nyungu mwari mwabona ku buryo igera ku banyamuryango Ari giye kimwe twigeze kugabana inyungu ndumva icyo giye cooperative yari yujuje umugabane yarabonye inyungu z'150 iyi nyungu rero izo nyungu zabonetse kuva zagiye muri cooperative y'ibanze 150 yonyine ubwo twavuga ngo niyo mafaranga y'inyungu yabonetse kugeza ubu ngo bahabwa cooperative nyuma yaho gato yahaje kubamo ibibazo ariko birimo bikosorwa nayo ngaho yigeze kujya mu banyamuryango ibibazo bihe watubwira byabonetse ku buryo twavuga ngo cooperative amafaranga yabonye kugeza ubu ngubu inyungu ni 150 byonyine guhera mu 2013 ibibazo byaje kuvuka harimo ibintu byo nko kwakira mukamo w'abaturage amata akaza gupfa ibyo rero byatezaga ihuriro igihombo kuko urumva twabaga twishyuye amata y'abaturage kandi twebwe tutayacuruje cyangwa se harimo imikorere mibi nk'uko nubundi mu makoperative bikunze kugaragara namwe mfite imikorere mibi ku buryo usobora gusanga umutungo w'abanyamuryango mutawucunga neza kubijyanye na gestion nkandi hose ntago abantu bavuga ko ari shasha hari ibibazo byagiye bigaragara ngira ngo nkaje uhagaze ahangaha ndi mushya mu buyobozi maze amezi agera ku 8 ariko ibibazo by'imikorere mibi byagiye bigaragara twabifatiye umurongo ku buryo ubu turimo kubikosora Kalisa tugana ku musozo na dusubize cya kibazo cyo kumenya niba hari abajyanama baba baravuye muri izo nshingano bagakomeza kuba muri cooperative se niba bahari byifashe gute mu masegonda makeya tubwire ku bajyanama bavuye muri no cooperative bakaba batakiri muri izo nshingano ese abo ngabo byagenze gute ku migabane yabo bari bafite ahangaha muri cooperative murakoze kubijyanye n'abajyanama bavuye mu nshingano zabo ngira ngo mukanya nahoze mbikubwira yuko umunyamuryango wa Inio abari cooperative ubwo rero abanyamuryango bagenda nubundi basanzwe bagenda bakinjira umunyamuryango usohotse muri cooperative ari umugabane aba yaratanzemo yagiye arawubarirwa akawusubizwa naho bigarukira ku bijyanye na n'iyi Inio nk'uko nahoze mbikubwira ni ishoramari y'igihe kirekire ku buryo utavuga ngo uzahita ubigabanya abajyanama uko agiye kuko ariko ubu ngubu mwatubwira ngo icyizere mufite ku 150 mwagabanije cooperative imwe yonyine gusa mufite icyizere yuko ishoramari rizunguka kuko ishoramari riba rigomba kuzunguka icyizere kirahari kuko ubu turimo turareba kure hashoboka ngira ngo n'amakosa yabaye amasomo ku buryo abantu bagomba kwiyingiraho kugira ngo atazongera kugaruka kuko nk'ibibazo byari bihari byamaze birimo biragenda bikemuka ubu turimo turatekereza vizio turimo tureba ni ukwiga ahazaza neza kugira ngo ibibazo byabaye bitazongera abantu rishoramari rigire umumaro ku makoperative nk'uko byari byarateganyijwe Kalisa urakoze cyane
urakoze cyane ngira ngo murabyumvise ariko igitangaje nuko umuntu arumva nishoramari avuga ishoramari ariko ntabwo umuntu abona inyungu mu buryo bufatika yego urakoze cyane ubwo nda inzego zibishinzwe zizabikurikirana tugaruke no muri studio turimo kusatira umusozo ariko ngira ngo mu bushakashatsi bwagiye bukorwa byanagaragaye ko buri mwaka 10% bava muri izi inshingano z'abajyanama b'ubuzima kandi byagaragaye yuko njyango wenda iby'imikorere y'amakoperative twakomeje kugenda tubigarukaho nifuzaga gusabwa ko muvuga kuri iki ngiki mu bajyanama bariho ubu 10% babivamo bakajya mu zindi nshingano uyu munsi muragaragaza yuko bitewe n'impinduka zirimo gukorwa hashobora gusigara 35 gusa se nta mpungenge yuko ahubwo bazakomeza kugabanuka na ba bantu babiri mu mudugudu mwateganyaga ugasanga hari nk'umudugudu usanze nta muntu numwe uhari bo oya nta mpungenge dufite ko nidusigara na bake bazarushaho kuvamo ahubwo bizatuma bushaka gukurikiranwa neza hanyuma nanone ndagira ngo nibutse ko ari ku kigo nderabuzima ari no ku rwego rw'ibitaro by'akarere tutafite n'ubundi bakozi basanzwe bashinzwe gukurikirana ibikorwa by'abajyanama b'ubuzima hakiyongeraho nanoneho no mu karere ubwaho aho nanone n'abashinzwe n'amakoperative ahubwo badufasha no gukurikirana ibibazo birimo ngira ngo rero ntabwo ari impungenge nta mpungenge kubera ko amavugururwa azakorwa amahugurwa abantu bazaba bahawe uburyo bwo kurushaho gukurikirana neza ibyo bariho bakora n'uburyo bwa motivation bwo kubatera imbaraga kugira ngo bumve ko bagomba no kugumamo nkaba ntekereza ko rero ntabwo byatera impungenge gutekereza ko nidusigana n'abacyari ubwo bazavamo ari benshi ahubwo bizatuma tubagubana igihe kinini ariko noneho no mu mavugururwa ariho akorwa birasobanuka neza noneho n'uburyo umuntu azajya agenda avamo ku buryo umuntu azajya avamo rwose aziti ngiyemo ariko mfite igihe runaka nshobora kuba namaramo bizadufasha cyane rero gukora neza kugira imikorere myiza y'amakoperative y'abajyanama b'ubuzima yego tugana ku musozo mu masegonda nka 30 gusa niba hari ikintu mwifuza kugarukaho ikintu navuga cy'ingenzi nuko ni byiza ko tureba ibibazo bihari by'umwihariko birumvikana ko ari minisante n'inzego zitegamye cyangwa se zitari za leta dushobora civil society dushobora gukorera hamwe kugira ngo tumenye ibibazo bihari tumenye n'uburyo aba bajyanama b'ubuzima badufasha kugira ngo tubikemure ngaruka ku by'umwihariko ku bibazo byugarije cyane cyane urubyiruko n'abantu batoya harimo inda ziterwa abangavu yego murakoze cyane hari ubutumwa mwifuza gutanga nk'umasegonda 30 yego ubutumwa natanga ni ugushimira abajyanama b'ubuzima ko mu by'ukuri nk'uko twatangiye tubivuga twageze kuri byinshi kandi turazirikana uruhare rwabo ariko nanone turazirikana n'uruhare rw'itangazamakuru buriya mutubera ijisho aho tutagera bituma byibuze n'ibibazo bishobora kuba byagaragara hirya no hino bishobora kuba byakemukira igihe